Isengesho ry'umunsi. Uwiteka, ni njye wa wundi wahoraga imbere yawe nuzuye amarira n'agahinda n'amaganya. Ngarutse gushima. Wankuyeho isoni, imitwaro nagendanye igihe kirekire wayinkuyeho. Uwiteka, nagushimane. Ni njye wa wundi wakuye mu isoni ubw'ikimwaro cyakomangaga nkabona kinjiye, ariko Uwiteka wararwanye undinda kukigeramo. Uwiteka, urampisha. Benshi bari banzi neza, baramenye ko ibyanjye bitazigera bikunda, ariko umunsi waserutse ubuzima bwanjye wabuhaye umucyo, ubuhereza icyerekezo, nanjye ndatambuka murikirwa nawe. Uwiteka, sinzi ko nabona uburyo ngushimamo. Nuzuye impamvu nyinshi zo gushima, nabona uburyo mbwira abanyumva, ariko wakire, wakire umutima wuzuye amashimwe. Nibutse bya bihe byari byuzuyemo umwijima, bya bihe nagendagamo ijoro naritandukanya n'amanywa, amanywa nayo atandukanye nijoro. Nibwo waserutse urangije umbera igisubizo. Nibutse bya bihe byari bikomeye, nibutse ya minsi yarushyaga umutima wanjye. Waraserutse nk'intwari urwana intambara, abari banyitegeye ubima ijambo kuri njyewe. Uwiteka Mana nsenga, niwakire uyu mutima ushima, niwakire aya marangamutima yuzuye kuzirikana ibyo wagiye ukora. Mana, nibutse cya gihe mbuze uko ngira, nibuze cya gihe nabona inzira imbere n'inyuma, iburyo n'ibumoso nta nzira mbona. Nibwo waserutse umfata ukuboko urambwira ngo: "Mwana wanjye, ngwino tujyane, aho ujya ndahazi kandi ninjye uzakugezayo." Ibyo warabikoze, umfata ukuboko Mwami, unyuza muri cya gikombe cy'igicucu cy'urupfu, uranyambutsa ungeza hakurya. Uwiteka ushimwe. Mbuze icyo navuga, sinabona amagambo nakoresha ngo mvuge gukomera kwawe, sinabona uburyo mbivuga, ariko Uwiteka, nzi neza ko uri Imana yumva amasengesho. Nagenzanwa kenshi no kuganya, kandi ukanyumva, ukanyumvira. Reka n'uyu munsi wumve gushima k'umutima uvanywe kure nawe. Wakire uyu mutima, uyobore, ugutegeke Mwana, kandi buri munsi uhore wibwira iby'inzira yawe, kuko ari wowe ukuye kure mu buretwa bukomeye, mu butayu butagira amazi. Uwiteka we, wakira ishimwe ry'uko turi amahoro, wakira ishimwe ry'uko tukiriho, wakira ishimwe ry'uko tukibeshejweho nawe. Ntabwo umwanzi yavugirije impundu kunesha, watubereye igisubizo mu makuba, utubera umucyo mu mwijima, utubera ibyiringiro mu kubibura mwana. Wakira umutima uguhimbaza, wiyegurire uwutegeke. Kandi Mwami, uyu mutima ujya uhora wibwira ibyawe ku manywa na nijoro. Urakoze Kirisito ko wumvishe gusenga kwacu, mu izina rya Yesu Kirisito, amen.